JNTV Show. Gira amahoro we dukomeje kubona kuri GNTV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Kandi nanone twizere ko aho muri hose mumeze neza, kandi abo bitameze neza nabo bihangane, kandi twizeye ko nabo bari buze kumera neza. Aka kanya rero nje gukuraho ikintu gisa nk'aho ari urujijo, aho abantu benshi bajya bakomeza kudownloadinga ama application ababwira ko igihe bazagera ahantu runaka hari internet cyangwa wireless, izi application bashyize muri telefone zabo zizabasha kubakuriraho uburyo bw'ibanga cyangwa se password, ubundi bakabasha gukoresha iyo internet. Mu bushakashatsi twabashije gukora, nk'uko abantu benshi bakomeje kubitubaza, ubu nibwo buryo bwonyine twabonye ushobora kubonamo wireless cyangwa se password ya wireless y'ahantu runaka waba wagiye, ukaba wakenera gukoresha internet yaho ubundi ukabura uburyo. Nk'uko nakomeje kubikubwira rero, ubu nibwo buryo bwonyine ushobora kubonamo iyi internet cyangwa se password ya wifi cyangwa se ya wireless. Nk'uko bisanzwe rero, hano tugiye kwifashisha imashini. Ubundi nk'ibisanzwe imashini yawe urabanza uyikonekite n'iyo internet ushaka kurebera password cyangwa se ushaka gukoresha. Numara kuyikonekita, ubwo birasaba ko imashini n'ubundi iba isanzwe irimo kugira ngo ubone iyo password. Hanyuma uraza hano kuri wireless, n'ubundi ubona ko yamaze kuba connected ku mashini. Numara kuhagera urakora right click. Numara gukora right click urajya munsi ahantu handitse open network and internet setting. Numara kuhafungura barakujyana muri setting za internet, tubirebe neza. Numara kugeramo urajya ahantu handitse network and sharing center. Urabona internet n'ubundi turi gukoresha ni ya GNTV Show. Uraza n'ubundi hano handitse internet, hano handitse wifi GNTV Show. Numara kuhagera urakandaho. Numara kuhakanda baraguha kano gataburo kanditseho wifi status. Numara kukabona uraza hano handitse wireless properties. Numara kuhakanda baraguha kano gataburo kanditseho ubwoko bwa internet uri gukoresha. Ubundi winjire hano muri security. Numara kwinjira muri security urabona ahantu hari utudomo, urabona ahantu munsi handitse network security key. Numara kubona aho ngaho urabona utuntu tw'utudomo twinshi ari nayo password. Numara kutubona rero uramanuka hano munsi handitse show characters, urakandamo rimwe. Ubundi numara kuhakanda bahita bayitwereka, dore ngiyi password ya wireless ndimo ndakoresha, cyangwa se ni aha ngaha uzayisanga wireless uzaba ukeneye. Twongere tukwibutse ko ubikorera ku mashini iba ikonegise n'iyo wireless ushaka gukoresha. Password ubwo ngubwo twebwe turi gukoresha ni iyi ngiyi. Ubu nibwo buryo bwonyine bushoboka ushobora kubonamo password ya wireless utari usanzwe uyizi. Ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi ubinyuze munsi ahagenewe kwandika ibitekerezo, tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi. Turagushimiye. JNTV Show.